Imparirwa mihigo za Nyamagabe zahize ku rugero rw'ibishoboka mu rugamba rw'iterambere ry'akarere ka Nyamagabe. Intego yabaye kutotetereza uwabahaye agaciro, dore ko bambaye ikirezi kandi bazi ko kera. Kwesa imihigo mu karere ka Nyamagabe bigaragaza n'impinduka nziza mu iterambere rihereye ku muturage, dore ko ari nawe guhiga biheraho. Muryango ubundi ugomba guhiga bitewe n'ubushobozi bashobora kuba bafite. Kavuga bati muri uyu mwaka 2023 turashaka kwiteza imbere, mugakora agatabo mukandika tugahiga duhereye no ku mudugudu nawo habaho imihigo. Imihigo abaturage baregeranya bakajya mu nteko rusange bakavuga ibyo bazageraho bakandika, bamara kwandika no ku kagari bakabyandika, baba bafite agakayi, buri muturage afite agakayi yandikamo imihigo yiwe agomba kugeraho. Umwaka w'imihigo wa 2022-2023 urarangiye. Imihigo 109 mu nkingi zose za guverinoma z'ubukungu, imibereho myiza ndetse n'imiyoborere myiza n'ubutabera ireshejwe neza. Ubukungu bwa Nyamagabe ahanini bushingiye ku buhinzi. Uyu mwaka mu karere ka Nyamagabe guhuza ubutaka byakomeje kuba umuco udakuka, maze ubuhinzi bw'ibihingwa bibereye n'akarere ka Nyamagabe bihingwa habanje kurwanga ubusharire hifashishijwe ishwagara, hakoreshwa inyongeramusaruro ndetse n'imbuto y'indobanure ku ngano n'ibigori. Ubwinshi bw'umusaruro wabonetse kuri hegitari ni isoko y'ibyishimo ku bahinzi bihaza bagasagura n'amasoko. Ni ukuvuga yuko nkoresha ifumbire y'imborera, hakoresha ifumbire mvaruganda n'ishwagara. Bahinzi bakijyambere bahantu mu Gatare tutavuga ku byiza byo guhinga abantu bahuje ubutaka. Inyungu za mbere ni uko ihinze hanini usarura ibifatika. Inyungu ya kabiri ni uko imirimo yose igendera hamwe kandi n'igiciro cyabyo ubwo gihita kigabanuka nk'uburinzi n'indi mirimo mwakwifuza gukora byakoroha. Ikindi umusaruro ubonetse uboneka ari mwinshi ku gihe kimwe, bityo no gushaka amasoko y'uwo musaruro bikoroha. Ubwinshi bw'umusaruro wabonetse ku materasi y'indinganire yaciwe mu myaka yo hambere watumye Nyamagabe ikomeza guhiga guca amaterasi ku yindi misozi ya Nyamagabe ngo umusaruro wiyongere, cyane cyane mu misozi miremire. Abayahinze bwa mbere bati amatoni y'ibirayi turayategereje. Banciriye amaterasi hahoze ishyamba, rimaze gusaza muratanga umusaruro nsaba ko bahancira amaterasi kandi barabinkoreye. Baramfashije bampa amafumbire, nanjye nateye ubwatsi sindasarura, ariko nahinze toni n'ibiro 250 niteze umusaruro byanga bikunda. Kandi nakurikije inama izo bangiriye zose, iyo ndebye mu murima nta kibazo nigeze ngira. Abahinzi n'aborozi ba Nyamagabe barasobanutse kwirinda sinamenye yaterwa n'ibiza cyangwa indwara zikica amatungo yabo, babiteganyije mbere maze bashinganisha ubuhinzi bwabo ndetse n'amatungo yabo, zaba inka ndetse n'amatungo magufi. Twebwe twashyizemo inka 10 n'ingurube 15, twazishyize mu bwishingizi kubera ko iyo zapfaga, iyo zipfuye ziraduhombera, kandi iyo ziri mu bwishingizi iyo zipfuye barakwishyura. N'ubudufite yapfuye twari twarashyize mu bwishingizi ingurube baratwishyuye nta kibazo dufite, batwishyuye 200,000. Imisozi miremire ya Nyamagabe ndetse n'ubutaka busharira byabaye isoko y'uburyohe budasanzwe bw'icyayi na kawa byera Nyamagabe. Amahanga aratuvuga imyato, abahinzi bati umusaruro mwinshi kandi mwiza watumye amadevize aza, tuzawuharanira. Inyungu ufite ni uko icyayi hano kiburanye n'ubutaka bwacu kandi kikama amafaranga mbese mu gihe nyakeneye ko kindihira mituweli kikandihira n'abantu. Nanjye mbonye nkabona amafaranga yo kubaho. Kugira umusaruro mwiza ni uguhinga ubutaka ari ugahinga metero 120 ujya byakuze ukabagarira igihe, ugatera n'ifumbire ukayiterera igihe. Icyororo cyaravuguruwe muri uyu mwaka w'imihigo wa 2022-2023 maze inka ziterwa intanga, izindi zirakingirwa ngo ubworozi bw'inka busugire Nyamagabe mu mparirwa mihigo. Mu bikorwa remezo by'ubworozi hubakwa isoko ry'amatungo rimwe kandi riruzura neza, ivuriro ry'amatungo ndetse n'ibagiro rigendanye n'igihe naryo byarubatswe. Mu kuzamura ishoramari, Nyamagabe iguma ku isonga ihanga imirimo binyuze mu mishinga inyuranye migari akarere ka Nyamagabe gahamakaza abantu benshi. Abandi bahuzwa n'ibigo by'imari, imishinga yabo ibyara inyungu ihabwa inguzanyo.
ibikorwa remezo muri uyu mwaka w'imihigo byahawe agaciro gakomeye. Abaturage boroherezwa imigenderanire n'ubuhahirane, hubakwa amateme y'abanyamaguru, foot bridges 7, abaturage banoza ubuhahirane. Amashanyarazi akomeza gukwirakwiza hirya no hino Nyamagabe, abaturage bagezweho bivana mu kizima banihangira imirimo. Akarusho mu mpanuro mu za Nyamagabe, ibigo 7 bya serivisi abaturage nabyo bihabwa amashanyarazi. Ubuzima buzira umuze bwabaye isoko y'amajyambere mu mpanuro mihigo. Akarere ka Nyamagabe kibanze cyane mu gukoresha neza inyunganira vuriro poste de santé zose ziri mu karere. Ariko kandi hubakwa indi imwe ngo abaturage bavunwe amaguru. Imihigo yo mu buzima kandi ishingiye cyane ku bukangurambaga mu baturage, igaragara ko abaturage bayishyize mu bikorwa batizigamye, kuko bamaze gusobanukirwa neza inyungu bafitiye, haba ubwisungane mu kwivuza, kwirinda indwara zitandura, kwita ku bana bato, kurwanya imirire mibi, kuboneza urubyaro no kubyarira kwa muganga, yose yareshejwe nk'uko byari byahizwe muri uyu mwaka wa 2022-2023. Nta muntu ugipfa abyara kubera abantu bamenye iterambere babyarira kwa muganga. Nyina wajyanama w'ubuzima baragukurikirana kugira ngo bamenye uko uhagaze, bamenye nimba waripimishije uko bikwiye. Ibintu byo kuboneza urubyaro twarabyumviye cyane, abantu twese twumvira kuboneza rwose nta kibazo. Umwana yakuze ukabyara undi amaze gukura, amaze kugera ku ishuri ukamukurikirana neza, ubona ari byiza cyane. Ikaze mu mudugudu ntangarugero wa Rugogwe, aha ni mu murenge wa Cyanika, ahagaragara ubudasa bw'imparirwa mihigo mu kwishakamo ibisubizo bigamije kurandura ibibazo byugarije imibereho myiza y'abaturage, human security issues. Aha tujwe imiryango 41 yasemberaga itagira aho yegeye ku musaya. Byari bigoye kubera ko twarakodeshaga cyane, ubukode butapfa kuboneka. Niyo mpamvu dushemera umusaza ko yatwicaje aheza. Buriya umuntu yemera abonye nabyemeye ngezemo naharaye mpita numva ko umusaza yadutekerejeho atigeze atwibagirwa, ahubwo muzamudushimire. Ngeye ikintu nagutuma uzamutubwirire, tuzagutora niyo wawe umusaza, kubera ko wibuka abakene, wibuka abatagira aho kuba, ukabaremera, ukabubakira amazu. Ni ukuri warakoze. Saha gusa kandi n'abandi barubakiwe, abafite amazu atameze neza arasanwa banubakirwa ubwiherero, abari mu majyaka nabo barimurwa batuzwa i Nyarurembo ahabereye Umunyarwanda. Bati intore izirusha intambwe irakaramba. Inzu uburyo nayibonyemo nari umuntu utishoboye utagira ahomba, nabaga ahantu rwose habi cyane mu mpoma. Hari mu mpoma nari narishakiye, inzu nari mfite yari yarasenyutse ndacumbika. Kuba mu icumbi rero byabashije yuko bene inzu bayinkuramo, nyivamo nabi pe, ndagenda ncukura impoma mu itongo ry'iwanjye aho indi yari yaraguye. Yaravuze ati ngiye nkimara kubona ahantu ndyama n'abana banjye naburara nabwirirwa, atariko rwose imvura yanyagiriye mu mikingo ntizongere kuba. Ni amahoro rwose, Leta y'u Rwanda narayishimye, sinabona ikintu nabitura, sinabona ikintu nitura perezida watugejeje aha ngaha, uretse kumufatira iry'iburyo nkajya muhora mushimira azahore ku ngoma iteka. Kari gatari na karekare kenda kugwa, iyo waba uri hariya mu mujyi wabonaga ko agiye kugwa hariya hepfo, waba uhagaze hano hariya hakurya ukabona ko agiye kugwa hariya inyuma. Ubwo umurenge uraza uransiziriza, uranshingira inzu, nshaka ibiti banshingira inzu, bampa amabati bampa inzugi ndetse bampa sima baransigira irangi, yewe no gukurungira nibo babimfashijemo. Yama nkasinzira ibintu byose rwose ndumva ndi mu munezero, ndi mu mashimwe yo gushimira perezida wa repubulika wacu. Ndamushimira yarakoze, aragahora ku ngoma, aragahora n'amashyi n'impundu, ndamushimiye rwose azahorana ubutwari afite mu Banyarwanda. Mu burezi imarwa migozo Nyamagabe ziti reka twongere ibikorwa remezo by'uburezi, maze uburezi kuri bose tubwimakaze. Aha hubatswe ibyumba by'amashuri 12, amashuri asanzwe 6, ubwiherero 28, ibikoni by'amashuri 6. Akarusho mu mparirwa migozo Nyamagabe kuri uyu mwaka w'imihigo kaba kubaka ishami ry'ishuri ry'imyuga muri groupe scolaire ya Gatare, rikazigisha ubuhinzi n'ubworozi busanzwe bushinze imizi muri aka gace gaherereye mu nkengero za Nyungwe. Ni agace k'abahinzi, ni agace k'aborozi,
ku buryo rwose ku training abana baho ku buryo bagira ubumenyi buhagije mu buhinzi n'ubworozi ni ingenzi cyane kuko bizatuma n'abaturage bahaturiye rwose bakora kinyamwuga bakaba basarura byinshi bakihaza mu ngo zabo ndetse bakaba basagurira n'amasoko abatishoboye bakomeje gufashwa binyuze mu budasa abanyarwanda bishatsemo Homegrown Solutions haba muri gahunda ya VUP no gutanga ufasha bukomatanyije ku miryango itishoboye abarokotse jenoside yakorewe abatutsi barafashijwe ndetse abatagira aho baba barubakirwa abafite ubumuga baregerewe bamwe bahabwa inyunganira ngingo amakoperative yabwo ahabwa ubufasha yiteza imbere biramufasha kubera ko abasha ubwideplasa akatambuka akagenda akaba yajya nko ku irembo akajyaho abandi bana bari mu ntambwe yenda nka 200 kubera ko ubumuga ntabwo bihita bikirira ko ariko ubona ko hari ikintu giye nagihinduka bakarere kaduhaye inkunga ingana na miliyoni tumaze kororamo sezo ya kane twatangiye kugurisha sezo imara mu gihe cy'iminsi 15 ubwo zitumaze kugira ukwezi bita dutangira gucuruza bazituza nari umushwi w'umunsi umwe zatangira kuzimaze kuzuza ukwezi tugatangira gucuruza tugakora ku buryo mu minsi 15 bazishyize mu kiraro tukongera tugatumije izindi ubwacu turi kubashwa twakwiteza imbere kuko buri munyamuryango twabashije kuba twamuye inkoko yabasha kumuzamura mu rugo kugira ngo abe yabona n'igi ryo guha n'umwana mu rugo twabashije korohereza abaturage b'umurenge wa Kamegeri kwa bajya gushaka inkoko ahantu kure baza kuzifatira hano hafi bakagenda bazibona bitabagoye zibegereye amazi meza akomeje kwegerezwa abaturage ngo bavume hafi yabo bimakaza isuku n'isukura mu miryango yabo maze hubakwa imiyoboro migari y'amazi ituma abaturage bagerwaho n'amazi meza amarobine yose aba mu karere ka Nyamagabe arakorwa aha abaturage amazi maze abaturage bagezweho amazi meza mu miryango yabo mu kwimakaza imiyoborere myiza mu mparirwa mihigo twahize ku rugero rw'ibishoboka dore ko dufite umutoza w'ikirenga watubereye isoko tuvomaho imanza zabaye itegeko zararangijwe itorero na gahunda ya Ndi Umunyarwanda biri isoko yo kwimakaza kirazira n'indangagaciro nyarwanda abaturage bahabwa serivisi yifashishije ikoranabuhanga maze umutungo n'imari by'abaturage bicungwa neza kugira ngo bibagirire akamaro dore ko ari amwe mu mahitamo y'abanyarwanda kubazwa inshingano ngiyi intambwe ishimishije imparirwa mihigo za Nyamagabe zigezeho imihigo y'uyu mwaka ireshejwe kandi ndirakomeje imparirwa mihigo ntizikira abatebo nk'uko byahoze ibyo byararangiye barakataje mu iterambere nyaruka nk'umurabyo ibitumye aburugero rw'ibishoboka koko dukorana umurava dutera imbere